posto, mrkovac. Murakaza neza murisanga murazi wanyu Rwanda Perezida wa Repubulika ba Ministre n'abandi bose baje kubabwira ngo murakaza neza nta mpungenge muraza muzi wanyu muzane amahoro. No, we don't have put in place such type of measure. Actually, we welcome everybody. And extremists or other people who have orchestrated the genocide will be dealt with by justice. The Tanzanian army, although it is present there, is not using force to kick them out. Nari mfite ubwoba bwo mu nkambi kuko mu nkambi ntabwo tuvuga bimwe hari uvuga ati hano bazabambura gutyo n'ibindi nk'ibyo kandi rero bose undimi ntabwo ari zimwe. Mukomeze iburyo